Icyizere gike cyari gihari cyo kucunzira yo kugarura amahoro ku gisirikare cya Congo cyabwiraga abaturage b'abanyamurenge bari muri ako gace bwari uburyo bumwe na bumwe bwo gutegura ibitero bigabwa ku baturage bagamije cyangwa bagerageza kurwanira ubuzima bw'abanyamurenge no kusama ubuzima buri kurimba urwanda igisirikare cya Congo mu mugambi wa genocide wateguwe n'igisirikare cya Congo ndetse na leta y'ico gihugu mu buryo bwo gukorera abanyamurenge genocide ndetse no gusibanganya amateka yabo muri cyo gihugu cya Congo muri Kivu y'Amajyepfo. Imirwano yo ku minsi 21 y'ukwezi kwa 12 mwaka 2020 ikaba igaragaza ako nta cyizere cyo kurangiza intambara muri cyo gihugu cya Congo. Ikindi kandi ni uko abaturage biteguraga kuja kwizihiza iminsi mikuru cyangwa bateguraga Noheli yizihizwa cyane kurusha indi myaka, kurusha indi mikutano itandukanye muri gakondo y'umurenge. Ubwo abaturage rero bari bafite icyizere cyo kwizihiza Noheli mu mahoro ndetse mu duce dutandukanye tugize umurenge, ariko ku munsi w'ejo bikaba byaratunguye ubwo igisirikare cya leta cyongeye kwifatanya kandi n'inyeshamba ahari hanyuzemo iminsi igisirikare cya leta kibesha abaturage ko gisabye imbabazi ndetse mu kwifatanya n'inyeshamba mu kurwanya abaturage bagerageza kurwanirira ababyeyi babo. Ibi kandi biragaragaza ko igisirikare cya leta kigifite umugambi ukomeye mu kurimbura ubuzima bw'inzirakarengane z'abanyamurenge, aho abaturage bigaragaza ko kwizera iki gisirikare amahirwe make bari batanze asa naho agiye kurangira. Bakunzi ba Imurengamateka TV badukurikirana mu bihugu bitandukanye, imigabane itandukanye, abarahatandukanye, abakuru n'abato, abiganjemo abasore, abiganjemo urubyiruko cyangwa abakuze, abadamu, abapapa, tubahaye ikaze. Ariko tugende tugaruka kandi mu ncamake z'amakuru. Aya makuru tuzayavuga ku buryo bwaguse cyangwa ku buryo burambuye, wenda muri weekend. Imana nidushoboza cyangwa Imana nitugezaho amahoro. Ariko tubonereho kubifuriza umwaka musha, mbere yo kubifuriza umwaka musha reka tubanze atubisegureho kubwo kugira iminsi tudakora ndetse tutagaruka makuru yacu yavugwa muri gakondo y'umurenge kubera impamvu zitandukanye. Tutagenda tugaruka cyane, ariko imwe muri izo mpamvu harimo no gutegura uburyo tugomba kwagura gahunda za Imurengamateka TV mu buryo bwagutse cyangwa mu buryo bunogeye buri wese, aho tukifuza byibuze gukora studio izajya iba irimo abatumirwa igihe gitandukanye ndetse byanadushobokera tugakora ibiganiro biri live cyangwa ibiganiro bigaragara. Ibi rero ni bimwe turi guteganya mu minsi yacu iri imbere, aho tuzabikora mu buryo bunogeye buri wese. Abakunzi ba Imurengamateka TV kubera iyo mpamvu n'izindi zitandukanye tubiseguyeho ndetse tubasaba imbabazi, mukomeze mutwihanganire, ariko iminsi iri imbere aturizera ko tuzarushaho gukora ibyo mwifuza cyane. Adaudi kuri mikro za Imurengamateka TV rero reka tugende tugaruka ku ncamake z'intambara yabaye ku munsi w'ejo. Intambara yateguwe n'igisirikare cya Congo kufatanye n'inyeshamba za Mayimayi ndetse n'izindi nyeshamba zifite umugambi azishyira mu ngiro umugambi wo kurimbura ubuzima bw'abaturage b'abanyamurenge bari muri Kivu y'Amajyepfo. Uyu mugambi ku ikubitiro biragenda bivugwa ko wateguwe n'igisirikare cya Congo ku bufatanye bwa leta ya Congo ndetse n'imitwe inyeshamba bagenda batera inkunga ndetse banafatanya ku buryo bweruye. Ubu bwicanyi kandi ibihugu by'amahanga byagiye bibukoraho cyangwa bikozaho bigenda bivuga kubi kuri gahunda y'ubu bwicanyi bwateguwe ndetse batunga agatoki leta ya Congo, aho leta ya Congo ifite sisiteme cyangwa uburyo imikorere yo kugenda inyuzamo akaruhuko muri ubwo bwicanyi mu buryo bwo kwibagiza amahanga ndetse no kwibagiza abaturage no kubajijisha mu rwego rwo gutegura ibitero simusiga. Igitero cyabaye ku minsi w'ejo ku minsi 21 y'ukwezi kwa 12 rero cyabaye mu gihe abaturage bari magerageza byibuze kugarurira icyizere icyo gisirikare cya Congo. Icyo gisirikare cya Congo kandi cyari muri misiyo cyangwa muri gahunda yo kwigarurira no kongera kurema icyizere no gusubukura icyizere hagati yabo n'inyeshamba zifite inshingano zo kurimbura ubuzima bw'abanyamurenge. Kuva abanyamurenge bishwe mu myaka isaga ibiri, nta butabera burigera buvuga kubijyanye
n'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge ibikandi n'uburyo bugayise n'uburyo butumvikana kandi n'uburyo bugaragaza ko yicwa ry'abanyamurenge no gufa ko abanyamurenge na bitagize icyo bivuze cyane cyane ku bihugu by'abaturanye ndetse no ku bindi bihugu Igiterece ku minsi 21 y'ukwezi kwa 12 kaba cyari giteganijwe kugabwa ku birindiro bikuru. Iki gitero cyavuzwe mu minsi ishize ubwo cyari mu gitegurwa mu buryo bw'ibanga n'igisirikare cya Congo cyangwa cya leta ya Congo, aricyo FARDC kufatanye n'inzego z'abanyepolitike zitandukanye ndetse n'inzego za gisirikare mu buryo bw'ibanga. Bakoranye n'inyeshamba zifite inshingano zahawe n'icyo gisirikare zo kurimbura ubuzima bw'abanyamurenge ndetse no kumara aho imbaraga z'abaturage bafite ubushobozi bwo kurwanirira ababyeyi babo. Ni mu gihe kandi bimwe mu buzari bitunze ubuzima bw'abanyamurenge byamaze kurimburwa n'izo nyeshamba ziterwa inkunga n'igisirikare. Ubuzima bw'abanyamurenge abenshi bakaba baragendeye muri ubu bwicanyi aho ubutabera kugeza ubu butaraboneka. Uretse no kuboneka bw'ubutabera no gufashwa kwabo baturage abenshi batari kwicwa n'amasasu bari kwicwa n'inzara, hatariho n'igihugu na kimwe gifite inshingano cyangwa imigambi yo gufasha abo baturage bari kwicwa n'inzara abatishwe n'intambara. Igitero rero gikomeye bikaba byaravuzwe ko cyagabwe mu gace ka Kamombo, agace ka Sanganyi, mu Ngoma ndetse na Bijabo ndetse no kuri Kangwe. Izo nyeshamba ku bufatanye bw'igisirikare cya leta cya FARDC niyo zagabwe igitero, ariko igitero gikomeye aho bivugwa ko byibuze hafuye abasirikare benshi ku ruhande rw'ingabo za leta ndetse n'inyeshamba za Mai Mai ndetse benshi bagafatwa n'ahitwa mu Bijabo. Abakunzi ba Imurangamateka TV, amakuru yacu arambuye tukaba tuzagaza yagarukaho mu makuru yaranze icyumweru cyangwa weekend muri gakondo y'iwacu murenge ku munsi wenda mu minsi yacu mike iri imbere. Areka turangize tubifuriza Noheli nziza aho muherereye mu bihugu bitandukanye. Umwami Yesu yongere avukire mu buzima bwanyu kandi ndetse twibuke twese dufatane urunana tusengere iwacu muri gakondo y'iwacu murenge. Abaturage bacu bakomeje kwicwa no kwibasirwa n'igisirikare n'inyeshamba muri icyo gihugu cya Congo ku bufatanye bwa leta ya Congo ndetse dukomeze tubasengere tuvuye inyuma twese. Areka tubifurize umwaka mushya kandi muhire. Abavandimwe mwibuke iyo muva burya nta mazi ashuha ngo yibagirwe iwabo. Ariko turangize mwari kumwe na Daudi muri Studio za Imurangamateka TV. Turabakunda kandi duhora tubazirikana Uwiteka bazigame kandi Uwiteka yagure gahunda zanyu za buri munsi. Tuzongere duhure mu makuru yacu ya arambuye yaranze icyumweru muri gakondo y'iwacu murenge. Ibihe byangezeho biterakwiheba nareba imbere yanje nkabona umwijima niko nkubwira uko ngataka cyane kandi ko wambwiye ko ntazasigaje Yeah.
Don't